Tugiye kuba tuvuga ku ngingo ebyiri. Iya mbere ni iki gituma cyangwa se cyatumye FERWAFA izamura amakipe, akava ku makipe abiri ahatanira igikombe cya Super Cup akaba amakipe ane. Impamvu ya kabiri tuza kuza, cyangwa se ingingo ya kabiri tuza kuba tuvugaho, Bruno Taifa apfa iki na Sam Karenzi. Byose ni mu kanya, ntucikwe. Yes, mwe mwese mwahisemo kubana na Bombo Cry Empire, ndabashimira mwese mwakanze subscribe, mwe mwese mufite icyo mwakoze kugira ngo ibiganiro byacu byose mujye mubibonera ku gihe. Nawe uje bwa mbere, gerageza gukanda subscribe kugira ngo tubane mu biganiro byose tugiye dushyira ku gitangazamakuru cyemeje kubaha amakuru yose kitarobanuye, haba showbiz ndetse n'amakuru ya siporo. Njye muri kubana nyita Bombo Crat. Yes, tudatinze cyangwa se tutibaranze mu magambo, ingingo ya mbere tugiye kuba twagarukaho ni uburyo FERWAFA imaze gutangaza impamvu yazamuye amakipe, akava ku makipe abiri akaba amaze kuba amakipe ane azaza ahatanira igikombe cya Super Cup. Ubundi mbere yabaga ari ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona ndetse n'ikipe iyo ubwo ni umwanya wa mbere ndetse n'umwanya wa kabiri muri shampiyona, ariko ubu ni ikipe ya mbere ndetse ni kugera ku ya kane. Impamvu ni iyi. Impamvu ubundi amafaranga FERWAFA, bitewe n'uko yabonye umuterankunga, irayongera iyagira menshi. Ubu ngubu bari guhatanira miliyoni 35. Uzatwara Super Cup miliyoni 35, noneho buri kipe yitabiriye irushanwa ikaba yahabwa miliyoni 5 zo kwitegura. Ubwo nawe urahita ushyira mu nyurabwenge yawe, uvuga ati: "Se miliyoni 35 nizo gupyinata?" Murabizi, imbere igikombe cya shampiyona batarakizamura cyakinirwaga miliyoni 28, miliyoni 25, ariko ugasanga ni shampiyona y'imikino journée aller na retour, sibyo? Ariko ubu noneho igikombe cya Super Cup kitangiye cyarushije agaciro ya shampiyona ya kera, none ngo amakipe abiri aba ariyo agihatanira. Urumva ntago bikwiye, nta nubwo byaba ari sawa. Niyo mpamvu FERWAFA yatangaje ivuga ngo ayo mafaranga ntago yakinwa n'ikipe imwe, ntago twagumya kubyihanganira. Ubwo reka amakipe tuyongere, agerageze kuba yaba menshi, naba menshi babone ku muri ayo mafaranga, natwe tubone ku bindi bigiye bigize ute bitandukanye, abinjira n'iki. Gusa icy'ingenzi ni ukurumva ko shampiyona yo mu Rwanda cyangwa se umupira w'amaguru wo mu Rwanda watangiye kuba ugoyinga viral, ukaza kuba hazamo n'indamu ndetse hakaza kuvamo n'icyo kurya cyangwa se gushyira mu nda ku bakinnyi ndetse n'amakipe amwe n'amwe. FERWAFA yamaze gutangaza yuko bundi buriya izaza yishyuza za match za Rayon Sports zose, ngo izaza izishyuza, ariko za match nanone babona yuko zitameze neza nazo kuzishyuza ngo zabiterwa n'uburyo match yitezwe. Ubwo urumva APR rya shyari ryayo, cyangwa se kwa kumva yuko niko bari kubyita ishyari. Niyo mpamvu nshaka guhita mbatamo ingingo ya kabiri kugira ngo bize kuza bihita bifatanyana cyangwa se bijyanirana. Bari kubyita yuko ngo ari ishyari, batangiye kuyivanga cyangwa se batangiye kutayishyigikira muri bwa buryo bwayo bw'ibikombe ngo kubitwara. Ayo niyo makuru Bruno Taifa ari gushinja Sam Karenzi. Niyo mpamvu mu kanya ndibuze kubaha icyo bapfa. Ubwo nagira ngo nanone nkubwire kuri twari tukivuga kuri iyo saga, niyo mpamvu ndi kubabwira ngo bikigenda uko nguko bari gushinja APR ibintu byinshi, bari kuyishinja ibintu byinshi ngo kuba yagize ishyari cyangwa se ngo iri kubona ko itakitaweho mu mupira w'amaguru, bakabihuza no kuba hafungwa perezida wa FERWAFA. Ariko nanone wa mugani, bya bintu bajya bavuga, impamvu uhita wumva nanone harimo akantu. Ubundi ikintu cyo gutanga sheke itazigamiye, uburyo babikoraga, RIB yafataga uwo yahaye sheke itazigamiye ndetse nawe bakaba babahuza, bakabunga, ibibazo bigakemuka. Mu gihe byanze bakabona kwifashisha iki cyangwa se kwitabaza inkiko. Iyo niyo nicyo igihano cya gutanga sheke itazigamiye, ni naho byaheraga. None ngo perezida wa FERWAFA we yahise afungwa direct. Ntabwo aganirizwa, anagumamo ku buryo ashobora no kuza kuba ashyikirizwa inkiko. Icyo kiri mu bimwe mu bintu bari kugenda babihurizanya cyangwa se babihuzanya na APR. Icya kabiri tuza kuba noneho, Bruno Taifa gushinja Sam Karenzi ko perezida wa FEGOFA yamuhaye amafaranga menshi ngo kugira ngo basebye cyangwa se bandagaze ikipe ya Rayon Sport. Perezida wa FEGOFA ngo yaramubwiraga ngo uzaza ubona ama views, umva icyo kintu, uzaza ubona ama views, ngo naho ngo nubona ama views urusheho gutwika. Sam Karenzi aramubwira ati ibyo ntibihagije. Aramubwira ati okay, imba bidahagije, noneho reka nkuhe amafaranga cyangwa se nkuhe agahimbazamuswi. Ubwo rero naho biri kuva. Bruno Taifa noneho icyapfa na Sam Karenzi ni izo za ndani, uburyo Sam Karenzi agenda ngo yakira amafaranga aturuka mu bantu runaka kugira ngo abe yandagaza ikipe runaka. Ese koko wowe ugendeye ku byo Sam Karenzi akora cyangwa se avuga ni na radiyo yiwe SKFM, Sam Karenzi urabihuza gute, cyangwa se uragaragaza, uremeza yuko koko bya bintu byaba ari ukuri koko, ko Sam Karenzi arya amafaranga aturutse mu bandi bantu? Wigenda utagize icyo uvuga. Ndagira ngo ngushimire, kanda subscribe, tubane mu bindi biganiro bitaha. Ciao.